Muraho neza, ndabashuhuje cyane. Aka gatapi mureba ni itapi ikozwe mu rudodo, mu ndodo zino babohesha imipira, ingofero, ariko zikaba zifite épaisseur nini. Ni agatapi keza cyane kandi kagufasha mu gihe ubyutse ukandagiraho, mu gihe wicaye uruhutse ukandagiraho, ushobora no kukaryamishaho umwana, kaba koroshye cyane nta kibazo kamutera. Uburyo gakorwa ni process ndende ariko nawe ubwawe wakikorera uramutse ufite umwanya, ntabwo kagoye cyane, ikigoye cyane ni icyo ugakoreraho. Njye kano nakoze, nagakoze nifashishije igitambaro gikomeye, ni igitambaro gikomeye cyane umuntu afura yifashishije uburoso, kirakomeye ntabwo wagifura n'intoki, nicyo nifashishije, nifashisha na glue gun imfasha kugira ngo ngende nomekaho tuno mba nakoze. Ni agatapi keza cyane rero kagufasha, ushobora kubyuka ugatuza ugashyizeho ibirenge, ushobora no kugashyira kuri sima apana ku mukeka, ufite inzu irimo amakaro ugashyiramo nta kibazo, ni agatapi keza cyane. Ushobora kugakora mu mabara ushaka cyangwa se waba ugakeneye ndahari, ndahari kugira ngo nkagukorere mu mabara wifuza, mu mabara ushaka, karibu karibu karibu. Biterwa na kandi nanone na mesure ushaka, uko mesure iba nini nawe urabyumva niko gatwara igihe kinini cyane. Ariko aka gatapi ndakabakundishije cyane, ni keza, ugakandagireho ukumva kameze nk'aho karimo kugukirigita. Muri videwo ikurikira muraza kureba uburyo nagatangiye, ibyo nifashishije kugira ngo mbashe kugakora. Ndabashimiye cyane, murakoze.